Igisambo ngegera ntakagera yezu ntanakumve ntanakumve. Zana twumve. Ego Mariya na nyina, icyo ni igihe turi we, icyo kintu kibaho. Iterambere ryaradusize binini. Ryaradusize. Muroko mabuye. Itonde mbanze mbinuze. Papa aracyafitemo agatege. Yungurura. Ibintu muri kuvuga munibaho. Eh? Ibintu ni usigaye uca. Wayungurura. Mwabyara iyo myumbati itatu tubone yarangiye vuba vuba, siyo se? Ese birandeba. Karumye. Hakuno ntabwo waba utaratuzanzagura uzabaho. Fura ni ya se. Anasa musavuka ni. Anasa musavuka ni suni. Kabisa. Siko kwa makuru. Yazira mwereke. Amateke. Sogokuru sogokuru. Reka ndimo ndasaza ndashaka ndasimbuka byafata. Iyi myambi mwayiguriye kwa cya kirimo arimo kwa biriya bibisha rwose niko mwayiguriye, ntabwo abantu bagira ibibazo bakabya Yezu. Iyi myambi ni bwoko ki? We kamanutse. Iki ni cya kintu kirimo gusekura, niho cyagiye kuyenda. Gutumura ku gatabi. Utaka aho ngaho. Bya birisho byose gucana itabi byabananiye. Buriya bwose uraburangije. Jya gusekura rwose pe, ndi kumva nta gatege mfite habe na gakeya. Jya gusekura abantu Nta bato gatege, nta gatege we. Mama, urabirangiza. Ase peti fure, nkuko numva uba umbwira gutya. Kandi hano ho umurengo. Hano ni ngwera cyane. Buriya ubu bwenge agira niko utabizi koko nyagasani hehehe kaka satani abyaye igisambo ngegera nakumve zanakumve zanakagera yezu zanakumve zanakumve. Zanakumve. Ibyo ni ibiki? Icyo ni igiti we. Ego Mariya na nyina, icyo ni igiti uri we, icyo kintu kibaho. Iterambere ryaradusize binini. Ryaradusize. Muroko mabuye. Itonde mbanze mbinuze. Papa aracyafitemo agatege. Yungurura. Ibintu muri kuvuga muri bibaho, eh? Ariko papa, usigaye waraca, usigaye uca. Iterambere ryaje riradusigamo akajya Yezu. Wayunguruye. Papa buri ku nkoranyambaga chat babwira cyane gishyasi. Amata ya maribora anatemba itoto ukagira ngo ni urukundo rw'izenguruka baba we. Bakijwe barakubwira ngo umugurire wanjye tukajya ako kifuzaguye nyagasani basubira. Uri mbwira byose uri kuvuga. Baba we, ibirishi. Kujya kwa kwitumba ikintu byatuma akaguteza igitara wagitungura. Yego ko. Ego. Tujye gukatana no kuri Facebook. Dore wa muntu uri umusirigiti ku gipangu we cyo kuri wa mukino. Mureke mbabwire, murananiye ka kantu uzi ko gakora mu bwonko. Dusigaye nk'igipangu uwo mwanya icyo cy'ubugari cyagwiriye. Cyagwiriye, ugeze ukuri ngo bwagwiriye. Bwagwiriye icyo cy'ubugari. Mbateguze nanjye, mbateguze nanjye, urabushya muno katakigatera bishira umutekano munini cyakugari. Umuntu agira ngo ngiye kurya ifesi, ninde wabimenye? Namenye iki ndende iki kidende. Ndajya n'ubwenge. Wa musazi we gusa. Uzi ko nyakuza guteka inshuro yose y'ubugari hashye bibiri, ubu ngubu nibyo kuzaba. Babanza igikubita gikore mu matwi, dore kiba cyakwishinze winywera agatabi kikaza kizana imitete. Kiba kinywa itabi, iki ngiki kiba kinywa itabi. Gikorerwamo n'amahembe. Mwigire icyo ubure ubure. Yego papa, nkonge. Ubure. Tuzajya ukubita, tuzajya ukubita. Umusaza.